Hallelujah. Nshimiye Imana cyane ko ibyemeye ikaba iduhaye aka kanya kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo. Ndagushimye nawe ufashe uyu mwanya ukankurikira, tukaba tugiye gusangirira ijambo ry'Imana. Amazina yanjye ni Pastor Jean Marie Vianney Tuyishime. Tugiye gusoma igitabo cyo kubara, turasoma igice cya 23. Turasoma umurongo wa 8. Kadusome mu izina rya Yesu. Navuma nte abo Imana itavumye, kandi narakarira nte abo Imana itarakariye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Aha hantu dusomye, Bibiliya itubwira inkuru za Balamu na Balaki. Balaki yari umwami w'Abamowabu, naho Balamu akaba umuhanuzi w'Imana. Balamu nubwo yari umuhanuzi w'Imana, ariko yaranavumaga bigakunda. Yaravumaga bikemera, afite abantu benshi batandukanye yari yaravumye birakunda, bituma yandika izina ry'uko ajya avuma kandi bigafata. Icyo ni cyo cyatumye umwami Balaki ajya gushaka uwo Balamu kugira ngo amufashe kuvuma Abisirayeli. Izo nkuru ntabwo ndi buzigarukaho cyane, ahubwo icyo nshaka kugarukaho cyane ni ukuntu Balamu yemeye akajya kuvuma abo Bisirayeli. Ahageze rero agerageje kubavuma, nibwo mu kanwa ke hatangiye kuvamo amagambo aya dusomye avuga ngo, mbese navuma nte uw'Imana itavumye. Rero aha ndashaka kuvuga ko nubwo muri ubu buzima tunyuramo hari ibibazo tugeraho tugahura nabyo, tukavuga ngo twaravumwe, tukavuga ngo hari imitongero badutongereye kera niyo itumye uyu munsi nta terambere turi kugeraho, niyo itumye uyu munsi ibyo dukora biri kwanga, niyo itumye uyu munsi hari ibintu tujyamo ntibikunde, tukumva ko hari icyo kibazo dufite. Na none ku rundi ruhande ugasanga hari abantu birirwa badukanga ati nuko ribi ndakuvuma, niwibeshe ukagira gutya ndakuvuma. Ugasanga hari abantu utinye gutinya ko bazakuvuma, na ubwabo bakabikubwira bakirirwa bagukanga ngo tuzakuvuma, ngo tuzakuroga, tuzaguhumanya. Ugasanga bari kukubwira ngo waravumye, ngo nta kintu uzigezaho, ngo nta kintu uzaba cyo, ngurutwa n'uwapfuye bakakubwira ibintu byinshi. Ariko ndagira ngo ngutangarize ko nta muntu ubasha kuvuma uwo Imana yahaye umugisha. Haleluya, haleluya. Abo bakubwira ngo ntacyo uzigezaho, abo bakubwira ngo uri ikivume, abo bakubwira ngo umuryango wawe upfiriye ubusa, abo bakubwira ngo nta hantu uzagera, ngo iyo ntambwe ntabwo uzayitera, abo nicyo gihe ngo utangire ubima amatwi, nicyo gihe ngo ibyo bavuga ubiteshe agaciro. Ahasigaye wumve ijwi ry'Imana. Imana ikubwira ko ntawe ubasha kuvuma uwo yahaye umugisha. Hari Imana yakuvuzeho mbere. Uyu mugabo Balamu yaraje kuvuma ubwoko bwa Isirayeli, ariko asanga Imana yarangije kumuha umugisha, asanga uwo mugisha Imana yawuhaye ntabwo afite imbaraga zabasha kuwukuraho. Iyo dukomeje gusoma iki gitabo cyo kubara igice cya 23 tukagera ku murongo wa 19, uwo Balamu akomeza avuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshye, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no gukora ntizabikora, ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizabisohoza. Dore ntegetswe kubahesha umugisha nayo yawubahaye, simbasha kuwukura. Umugisha Uwiteka yaguhaye, umugisha Imana yo mu ijuru yaguhaye, nta muntu ubasha kuwukwaka, nta muntu ubasha kuwukuraho. Ibyo bakubwira ni ukugutera ubwoba ngo ntacyo uzageraho, ngo ntacyo ushoboye, ngo ntacyo uzimarira. Ibyo ni cyo gihe ngo ubiteshe agaciro, utangire wiyaturireho amagambo y'umugisha, uvuge ngo Imana yampaye umugisha. Nzabikora, nzabigeraho, nzabishobora, kuko hari umugisha Uwiteka yampaye, kandi umugisha Uwiteka yaguhaye, nta
muntu uzabasha kumukwaka, nta muntu uzabasha kumukura, umugisha Uwiteka atanga, ni wa mugisha ugendana nawo, ugakorana nawo, ugasazana nawo, kandi na nyuma yo gupfa, ukawuraga abana bawe. Iyo dukomeje gusoma, tukagera na none ku gice cya 24 ku murongo waho wa 9, Balamu naho yarahageze. Balamu avuga amagambo akomeye ngo kwifuriza umugisha awuhabwe, maze ukuvuma nawe avumwe. Uwo ni we bari bahamagaye bamwiyambaje ngo aze abavume ubwoko bwa Isirayeli, ariko ahageze atangira kubuvuga amagambo akomeye, atangira kuvuga nk'ubuvuma vumwe, atangira kuvuga nk'ukwifuriza umugisha nawe ajya awuhabwa. Uyu mugabo Balamu yari yarubatse izina ko ajya avuma bigakunda, abantu bamuzi ko hari abo yavumye birakunda. Birashoboka ko nawe hari abakubwira ko bazakuvuma cyangwa ko bakuvumye. Kubera iki? Kubera ko bumva ko hari abo bavumye bigakunda, kubera ko bumva ko hari ahandi babikoze birakunda. Ariko we ndagira ngo ngutangarize ko ntabwo uri ubwoko buvumika, uri babandi bagera aho bavuma bikanga, kuko iyaba barakuvumye bigakunda n'ubu wakabaye udahumeka. Yaba barakuvumye bigakunda ntabwo wakabaye ukiriho. Rero kuba ukiriho, kuba ugihumeka, nuko hari imitego bateze urayisimbuka, nuko hari ibyo bakuvumye ntibyabasha kugufata. N'ubu rero nta kugira ubwoba, ari ubwoko butavumika. Guhera uyu munsi utangire wirememe ibyiringiro, utangire wiyaturireho imigisha, kuko icyo Imana yakuvuzeho nicyo gifite agaciro. Mugisha Imana yaguhaye niwo ufite agaciro kurenza ayo magambo yabo, kurenza iyo mivumo yabo. Mugisha Imana yaguhaye ntabwo bafite uburenganzira bwo kukwaka. Balamu yari azi ko ari buvume bigakunda, ariko avumye biranga, nawe uri ubwoko butavumika. Mugisha Imana yaguhaye ntabwo bakuvuma ngo bikunde, ntabwo bakusubiza inyuma ngo bikunde, ntabwo bagutsikamira ngo bikunde, ahubwo Imana izakomeza ikugendeho, ikomeze ikurinde, kubera wa mugisha wayo. Mugisha wayo uzakomeza ukuzamure, ukuzamure ku rundi rwego, uguteze imbere. Uwo mugisha nuwakire muri aka kanya, utangire wiyaturireho, wumve kuri uwo mugisha ibyo bakuvuma, ibyo bagutongera, ibyo ngibyo birirwa bavuga ngo ntacyo uzimarira, nta kintu na kimwe bishobora kugutwara, ntabwo bishobora kugukura umugisha Uwiteka yaguhaye. Uwiteka guha umugisha mu izina rya Yesu. Amen.